Oh, Rayon Sports yashyira kuri ikipe ya Musanze n'umukino wabonye gute kurangirwa. Ni umukino mwiza abonye Rayon Sports irimo irakina neza. Nanubwo narebye imita ya kabiri, narebye zizi imita. Naje imita ya mbere yarangiye ariko nabonye ninjiye ibitego birimo barajyamo. So ni ibyo kwishimira. Gushimirana n'umutoza hari ingingo urabona ko birimo neza. Muri iyi minsi muri kuza ku kibuga cyane twakonye kuri match ya APR, konye kuri match ya Rayon Sports, bisobanuye iki kuri wowe? Bivuze iki kuri wowe? Uvuze? Twakonye kuri match ya APR mu minsi ishize, tukonye kuri match ya Rayon Sports, bivuze iki kuri wowe? Ni ekipe ebyiri zikomeye, hari APR, hari Rayon Sports. Ni match nshobora kuba navuga ngo reka njye kuzireba kubera yuko bitewe n'umwuga wanjye hari ibyo mba ndi kwiga. So ni ikipe nziza nshobora kuza kureba kandi nta n'ikibazo. Shampiyona kuri imikino ibiri umaze kureba urabona iri ku rwego rwo nk'aya makipe asanzwe akomeye. Ubundi muri faze retour biba bikomeye kuko ekipe yose iba ishaka igikombe, hari Ayi Kigali, hari Rayon Sports, hari APR, zose zigomba kubikorera, hari na Kiyovu, zose zigomba kubikorera kuko ntabwo wabimenya ekipe ise yegukana igikombe kuko match ziracyari ni nyinshi, izakora neza n'izatwara igikombe. Umuresha Wanderi, umugabo wagize amateka akomeye mu Rwanda, kuza kureba barumuna bawe cyangwa abo wafite n'abakinnyi bakiri batoya, niyihe nama wabagira muri karere yawe? Inama nabagira gusa ni ugukoresha ingufu, ni ugukunda umwuga barimo, ni no kubaha n'abantu n'abayobozi b'ikipe babahemba kuko amafaranga ntabwo uzi aba aturuka. Nicyo kintu nababwira gusa, bagomba gukoresha ingufu bakumva ko ibyo babatangaho hari ibyo babashakaho. Nicyo nababwira. Olivier, twakubonye wambaye umwenda wa Rayon Sports, bisobanuye iki kuri wowe? Waranayitoje? Narayitoje, ni umufana yambwiye ati urayambara, ntabwo uyambara. Ndababwira njyewe abo muri Amerika uyu nguyu yambwiye ngo wayambaye, mbabarira uyambare, biranshimisha. Namubwira ikipe ya Rayon Sports iri mu gihugu, ni ikipe ifite abafana benshi, narayitoje, ok, reka mwambare. Byanamushimishije, nawe uri buze kumuha interview nawe hari icyo agira icyo akubwira. Wowe kuyambara wabyakire gute? Nawe byagushimishije? Nta n'ikibazo, narayitoje. APR nakiniye nayambara bayimaye, nta probleme, nta birenze. Hari umuntu ushaka kubyumva nabi Olivier, n'umufana wa APR cyangwa undi ekipe, nicyo wamubwira? Oya, n'umufana wa APR azayime ninanga kuyambara, ubwo bizagaragara nabi, nta n'ikibazo. Mu Rwanda harimo harategurwa kongere ya FIFA izabera hano mu Rwanda, ni kongere ivuze iki kuri wowe, n'iki twakuramo nk'u Rwanda? Ni byiza kuko hari abakerarugendo bazaza, hari abazaza kureba u Rwanda uko rumeze. Ni ibintu byiza cyane kandi buri muntu wese yakwishimira. Njye uko mbyumva, u Rwanda rwakira abantu neza kandi tuzabyakira neza twese. Mu buryo bwa siporo ni iki twakuramo? Harimo kumenyekana n'aba bana barimo barakina umupira. Hari abamanaja benshi baba baje, hari n'ibyo bareba bakavuga bati barage abakina muri za Rayon Sports, za Kiyovu, bagenda babona amahirwe kujya hanze. Dufite ikibazo cy'abatsinda ibitego hano mu Rwanda, urimo batsindaga ibitego cyane, niyo nama wagira abarutoza? Kugira uwo nabibwira ngo barutayizamu, icyo nagira inama, ndagira inama wenda barage bashabarara, bushabarara baranabitsinda byinshi cyane, sibyo? Ariko na barage
nukubabwira ngo igihe cyose babonye okazio yo kubona izamu bagomba gushota bagatsinda abari muri Rayon Sports uyu munsi nabonye ko banatsinze n'ibitego byinshi ni byiza ubundi umukinnyi udate mu izamu igitego ntabwo cyakwizana udate mu izamu ntabwo kijyamo uragerageza nibyo nakoraga ndi muri EPR na shoteraga na nyuma ya surface kandi hari igihe byajyagamo so icyo mbabwira rero ni ukumenya ngo ubonye amahirwe yo gutera mu izamu we ugomba gushota byange ujye hanze kuko ntabwo igitego cyajya mutatemo mu izamu ntibishoboka ubindi bihugu abari jandere barakoreshwa cyane mu bijyanye no kuba bagiyoganiza abafite amaraso muri ibyo bihugu by'umwihariko bakina hanze y'u Rwanda n'umwe mu bantu bamaze imyaka myinshi bakina hanze y'u Rwanda ku ruhande rwabo ubona ari iki gituma federasiyo itabegera itegera abarajandere kugira ngo bakoreshe mu kazi kafasha mu iterambere ry'umupira mu rwego rwo kwaproachinga babakinnyi byaratangiye baratwegereye na perezida wa federasiyo Olvier yaratwegereye na SG Muhire yaratwegereye nta kibazo gihari hari imishinga iriho ndibaza yuko bizagenda biza buhoro buhoro kandi ndibaza ko bizagenda neza murakoze cyane Olivier murakoze